Ndagusuhuje wowe ukurikiranye Fofo TV Show. Nizere ko umeze neza, nizere ko Umwimana akurinze. Mbwira abatameze neza, nimukomere, nimuhumure, mu ijuru hari Imana ikiza, mu ijuru hari Imana iruhura. Ubu ngubu nje imbere ya kamera, nje kukwereka kanta watera y'amavuta, ku buryo uyitera n'iyo wayitera ushaka kujya ahantu. Ndaje nyitere, nanabibereka ukuntu wagenza, kuko hari abantu bamwe bajya bayigura, kuyitera bikabananira, ugasanga uyiteye ahangaha, aha haratukura, aha mbese byabacanze. Nje kukwereka ukuntu watera iyi kanta, cyane ko hari ibintu nakweretse wajya ukoresha mu mutwe wawe, umusatsi wawe ugakomeza uba umukara. Bamwe bavuze ko nabonye muri comment ati: "Ibi bintu birahenze." Kandi ni ukuri ntabwo bihenze pe, tujye tuvugisha ukuri, ntabwo byari bihenze. Ariko hari bamwe nabonye, cyakora Nescafe nari nababwiye ko wakoresha Nescafe, sibyo, ugakoresha n'amakara yo mu bagorozi. Nari naberetse uburyo wabikora. Icyo kiganiro ndagipininga hasi kugira ngo nawe ubishobojwe wabikora mu cyimbo cyo gutera kanta. Ariko nawe utabishobora, nje kukwereka iyi kanta. Iyi kanta ntago ihenda. Zubara bayita ngo ni Zubara, ntago ihenda, igura 2000 byonyine, kandi ntago uyitera rimwe cyangwa se kabiri ngo ihite ishira. Byaterwa n'umusatsi wawe ufite uko waba ungana. Reka nze nkuremo urebe, kuko njye ntago aribwo nyikoresheje, ndumva nari narigeze kuyikoreshaho. Do agacupa, haba harimo uducupa tubiri, haba harimo uducupa tubiri. Aka ni akambere, ndakakweretse, kariya niko kaba karimo kanta. Dore akandi ka kabiri, muri kukareba ngaka. Ndumva haba harimo n'akaroso. Aka karoso muri iyi kanta. Ndumva ubonye utuntu tuba turimo. Ubundi haba harimo n'utuga, ariko kuko twe twayikoreshejeho nta ga zirimo, nta ga zirimo. Ubwo nyine ni ukwiyeranja, kuko haba harimo utuga tubiri twonyine. Ubwo reka twiyeranje twebwe. Ngiye kwereka n'akantu ngiye kuyitoberamo, kuko nubwo ari amavuta ntabwo ugira gutya ngo usigemo, birasaba ko uvangavanga, sibyo nshuti zanjye? Ndabanza mfate iyi ngiyi, afungure yingiyeho, kambishyire mu mutwe, n'ubundi ngiye kubishyira. Uri kuyibona ko irimo nyine, nawe urareba iragukorera. Sorry gato, ureba iragukorera. Reba iyo nge nshyizemo, kubera umusatsi wanjye ari mwinshi, ariko iramutse ibaye na nke nakongeramo indi. Noneho ndafata no kuri aya mavuta yayo, kuko ubitera nyine ubivanze nayo. Uri kubona ko bitaza aha, urabona ko biba bisa umweru. Nayo reka ndekere mayo kugira ngo iriya ntazabura ibyo kuyivangamo. Ndongera mpfundikire n'iyi kanta. Yego, namara urabona ko mbivanze byose n'umweru. Ndafata uburoso, hari uburoso warateguye bwo guteresha kanta. Ndizera ko nta mubyeyi utagira uburoso bwo guteresha kanta pe. Noneho ngiye gutangira nteremo iyi kanta. Biragusaba ko ugenda uyitera nyine buri hantu hose, kandi umuntu agomba kwibanda mu musatsi hasi. Ndizera ko ntayitera yose, ariko gutya imbere ya kamera bigiye kunsaba kujya hanze. Najya nkwereke ukuntu uzajya uyitera, ko ari ukugira gute, kwinjiza mu mutwe ukagira cyane. Ubwo rero nagira ngo mbashimire abantu twabanye muri kino kiganiro. Nkweretse ko wakoresha iyi Zubara, niyo kanta yagira gute, watera, wamara kuyitera ikaba yamaramo igihe kinini, cyangwa se tuvuge nimba ugiye kujya ahantu wayitera mu gitondo saa 4 ukagenda, cyangwa saa ngahe, kuko ntibyagusaba kumesamo kuko wayigendana. Nkwibutsa ko ushaka gutera ino kanta kugira ngo irambe, wayimesamo bukeye, kuko iba yafashe pe, kuko imeze nk'amavuta. Reka mbashimire kugira ngo nyitere mu mutwe hose. Imana ibarinde, mugire umunsi mwiza, turabakunda. Utarakora subscribe kuri Fofo TV, wakora subscribe kugira ngo tujye dukomeza tubagezeho ibiganiro by'ubwenge. Cawe.